Rata ubugingo aguhaye ngo buguheshe ibyishimo. Fata ubugingo, fata ubugingo aguhaye ngo buguheshe ibyishimo. Mbanje kubasuhuza mwese mudukurikiye kuri kamera za Jimmy 250. Ndabakunda cyane, ni Jimmy 250, umuhungu wanyu mukunda cyane. Ndi kumwe na brother Emmanuel. Turabakunda, ndabizi neza ko mudukurikira buri munsi uko bukeye nuko bwije. Kora subscribe, like, share ndetse na comment, udutize imbaraga kugira ngo turusheho kugenda tubagezaho ibyiza bigiye bitandukanye. Uyu munsi tugiye kubana mu gihangano cyiza cyane cyo kuramya no guhimbaza kitwibutsa ururembo. Ni indirimbo ya 218. Birashoboka ko wari utayizi neza. Ni mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Tugiye kuririmbana iyi ndirimbo iragira ngo urahari kugira ngo rutangire, brother Emmanuel? Fata igitabo cyawe tugendane. Turirimbe. Turirimbe. Duhimbaze Imana. Duhimbaze Imana, dukore icyo Imana yaduhamagariye. Amen. Yaturemeye kuyihimbaza, yaturemeye kuyihimbaza. Turabigushimiye. Tugiye kuririmba rero indirimbo ya 218. Twagiye. Kubana na Yesu iteka mu ijuru bidutera umunezero, bikatwishimisha. Mu isi ndi umushyitsi, sinzayihoramo, ahubwo ndi mu rugendo runjyana mu ijuru. Mu isi ndi umushyitsi, sinzayihoramo, ahubwo ndi mu rugendo runjyana mu ijuru. Urugo rw'Imana ajya runyereka, ndurora runyegereye, arumpishuriye, bituma nifuza cyane kugerayo. Niho mwandu w'abimana, Yerusalemu nshya, bituma nifuza cyane kugerayo. Niho mwandu w'abimana, Yerusalemu nshya. Pawulo yaravuze ati: "Tuzabana iteka ryose n'Imana", niko tubisoma. Iryo sezerano urinsohoreze, tubane no muri iyi si, uhora undengera. Iryo sezerano urinsohoreze, tubane no muri iyi si, uhora undengera. Nungenza nungenza utyo, Mwami, umwuka nuhera, urupfu ruzanyinjiza aho batagipfa. Ninkonza kumenya Mukunzi Mukiza, niratira imbere yawe ko tuzahorana. Niho nza kumenya Mukunzi Mukiza, niratira imbere yawe ko tuzahorana. Igitero cya kabiri tukiririmbane. Twagiye. Urugo rw'Imana ajya runyereka, ndurora runyegereye, arumpishuriye, bituma nifuza cyane kugerayo. Niho. Niho mwandu w'abimana, Yerusalemu nshya. Bituma nifuza cyane kugerayo, niho mwandu w'abimana, Yerusalemu. Icya kane, nugenza utyo, Mwami, Mwami wanjye, Umwuka nuhera, urupfu ruzanyinjiza aho batagipfa, niho nza kumenya Mukunzi Mukiza, niratira imbere yawe ko tuzahorana. Pawulo yararirimbye. Haleluya. Aravuga ngo Pawulo yaravuze ati: "Tuzabana iteka ryose n'Imana, niko tubisoma." Iryo sezerano urisohoreze, tubane no muri iyi si, uhora undengera. Iryo sezerano urisohoreze, tubane no muri iyi si, uhora undengera. Haleluya, sezerano Mwami, urisohoreze, tubane no muri iyi si, uhora undengera. Haleluya. Amina. Mana ishimwe. Mana, uzaturengere. Mana. Uzadusohoreze iri sezerano, Umwuka nuhera tuzaba mu bwami bwawe. Amen. Reka tukubwire wowe wari udukurikiye muri uyu mwanya mwiza wo kuramya ndetse no guhimbaza, ni ukuri nawe tugusabiye kuzarengerwa iri sezerano, ukazarisohorezwa, ukazaba mu bwami bw'Uwiteka. Ibuka gusharinga izi videwo zacu kugira ngo n'abandi badukurikira kuri uyu mwanya wo kuramya ndetse no guhimbaza bajye barushaho gufashwa kandi bazahinduke ari benshi ku bw'izi ndirimbo. Emi, nawe gira icyo usoza ubwira abari badukurikiye muri uyu mwanya wo kuramya ndetse no guhimbaza. Icyo tubifuriza ni ukuzabana n'Imana iteka mu ijuru. Amina. Mugerageze Yego. dukore ibishimwa n'Uwiteka. Twebwe duhora tugerageza, nubwo isi yadukurura cyangwa ikagukurura, urwane no guhora ugerageza, hari igihe. Urwana intambara nziza, Kristo ni imbaraga zawe, fata ubugingo aguhaye ngo buguheshe ibyishimo. Fata ubugingo, fata ubugingo aguhaye ngo buguheshe ibyishimo.